rero ndakomeza nshima Imana n'ubundi kubera ko cyatumye nkiriho, cyatumye ntapfa, cyatumye Imana isigaza, suko nari mwiza, suko ndi umukiranutsi, no kubera umugambi wayo kugira ngo mbe nshobora gusohora, nshobora kuvuga amagambo yo kuyishima no kuyihimbaza. Yamabwira ukuntu maze gukora accident ndi mu bitaro ngaramye ntanyeganyega, amaguru amanitse arimo ibyuma, mbabaye, mfite uburibwe n'ubusharire bw'urupfu byose bingose, ukuntu Imana yampaye kwihangana ikanyambika imbaraga. Umuntu wese wazaga yarandiriraga nkuririra uwapfuye kandi ndiho ndeba mpumeka, ariko nkabona imbaraga zibakomeza, nkabona imbaraga zibihanganisha. Ndabashuje bakunzi bacu, bakunzi ba Imitima, bakunzi ba Mama Queen, ndavuze ngo shalom shalom. Nk'uko moto yacu iri yo gutanga no guha abantu bose amahoro, tubiheshejwe na Yesu Kristo umwami wacu wayadusigiye. Ndabakiriye rero tubane, reka mbasabe duce bugufi dushimire Uwiteka Imana nyir'ijuru n'isi. Data Imana nyir'ibihe, nciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe gukomeye kw'imbaraga nyinshi. Ijambo ryawe rirambwira ngo ijuru ni intebe wicaraho, ngo kandi si n'intebe y'ibirenge byawe. Data, ngo twakubakira nzuki, icyubahiro turakiguhaye nyakubahwa wera wa Isirayeli, yuko kiturinze. Mwami, uyu mwuka uduhaye wo guhumekana kugira ngo dushobore kuvuga tugushime, gitare gikomeye turagushimye. Mwami, ndakwinginze kubw'abankurikirana ku Imitima ngo bagirire neza, amagambo agiye kumva mu kanwa ababere ihumure, ababere Data amahoro, ababere inkomezi mu izina rya Yesu, kugira ngo abihebye Data, abananiwe, abacogoye basubizwemo imbaraga, basubizwemo ibyiringiro kubw'ubuntu bwawe. Urakoze gitare cy'amahanga, kubyumvise kandi ubikoze, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Bakunzi bacu rero mwese mudukurikirana, reka mfate uyu mwanya mbashimire uburyo mubana natwe aho muri ku isi yose. Icyo nshimira Imana ni uko yampaye mikoro kuri YouTube, aho nkurikiranwa n'abantu bose ku isi yose. Ndabashimira rero cyane bimvuye ku mutima uburyo mukora subscribe, uburyo musharinga inyigisho zacu, uburyo muduhamagara, uburyo mutugisha inama mu buryo bwose. Kandi nanjye ndashimira Imana ko inshoboza kubaha uwo mwanya, simbarerege cyangwa mbarobanure ku butoni. Ndashima Imana cyane cyane cyane, nashimaga Imana. Rero ndakomeza nshima Imana n'ubundi kubera ko cyatumye nkiriho, cyatumye ntapfa, cyatumye Imana isigaza, suko nari mwiza, suko ndi umukiranutsi, no kubera umugambi wayo kugira ngo mbe nshobora gusohora, nshobora kuvuga amagambo yo kuyishima no kuyihimbaza. Iki gitondo ndumva nuzuye amashimwe, nibutse ibintu byinshi Imana yankoreye, nibutse aho Imana yankuye, nibutse aho mvuye n'aho ngeze, numva nuzuye amashimwe pe. Mfite impamvu yo gushima iki gitondo. Imana yampaye imbaraga zo kwihangana, nihanganira muri iyi si itoroshye, mu bigeragezo bikomeye,
impa umutima wo kwihangana. Reka nsome icyanditswe kugira ngo ishimwe ryanjye muryumve neza kandi rishingiye ku ijambo ry'Imana. Yego, ijambo ry'Imana mu Migani 18:14 riravuga ngo umutima wihanganye ukomeza umuntu mu ndwara ye, ariko umutima wihebye ninde wawihanganira? ngira ngo murabyumva bavandimwe inshuti zanjye igituma nshima Imana. Imana yampaye umutima wihangana, niyo mpamvu ijambo ryayo rivuze mu migani nkunda cyane ngo umutima wihanganye ukomeza umuntu mu ndwara ye. Umutima wihanganye ukomeza umuntu mu ndwara ye, ngo ariko umutima wihebye ninde wawihanganira? Ndashima Imana bikomeye bimvuye ku mutima. Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, nyishimiye mwe mwese abankurikirana ku isi yose. Yampaye umutima wihangana pe. Njya mbabwira ko mama Queen ntajya ntekereza ikintu kabiri kindushije imbaraga. Iyo ntekereje ikintu nkumva nta gisubizo, nkumva jyewe mu bushobozi bwanjye, mu mbaraga zanjye singishoboye, ndacyihorera nkavuga nti Imana irakizi. Imana yankoreye bya bindi, Imana yandwaniriye, Imana yankuye mu rupfu, Imana yankuye mu busharire bw'urupfu bwa aksida, Imana yandinze ikandindira muri uyu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda, muri uyu murwa, ikandisha, ikangaburira, ikanyambika, ikandinda indwara, ikandinda ibyorezo, ikandindira abana, irabikora. Hari ibyo ushingiraho ukavuga uti Imana yakoze biriya n'ibindi zabikora. Jya mbabwira ukuntu maze gukora aksida ndi mu bitaro ngaramye ntanyeganyega, amaguru amanitse arimo ibyuma, mbabaye, mfite uburibwe n'ubusharire bw'urupfu byose bingose, ukuntu Imana yampaye kwihangana ikanyambika imbaraga. Umuntu wese wazaga yarandiriraga nk'uririro wapfuye kandi ndiho ndeba mpumeka, ariko nkabona imbaraga zibakomeza, nkabona imbaraga zibihanganisha. Nkababwira nti nabonye Imana mu muhanda, imodoka imaze kungonga, nabuze nuntabara mu mujyi wa Kigali hagati, umwijima ari mwinshi, ngoswe n'urupfu, Imana irantabara. Imana ikoresha umwana w'umukobwa imukura kure, iramuzana, iramukoresha umurimo ukomeye. Nkababwira nti rero iyo Mana nabonye niyo napfa nyizeye. Nkababwira nti iyo Mana nabonye ibasha no kunkiza yankuye muri uriya muhanda. Nari mu busharire bubi bw'ububabare burenze ubwenge, aho abaganga bambwiraga bati nta kintu gishobora gukaruma ububabare bwawe, feel it. Ariko muri byose Imana impa kwihangana, ngashima Imana. Ngo umutima wihanganye, umutima wihanganye ukomeza umuntu mu burwayi bwe cyangwa mu bibazo bye bindi bitandukanye. Nuko Bibiliya yamenshoninze uburwayi, ariko hari n'ibindi bitugose, gupfusha, agahinda, ubukene, amarira, indwara nyine. Umutima wihanganye ukomeza umuntu mu bibazo anyuramo byose, ariko umutima wihebye ngo ninde wawihanganira? Ndashima Imana rero nyiribihe, nyirijuru n'isi, Uwiteka Imana ijye yumva ko nyishimye, kandi aya mashimwe ajya agera ku bantu bayo yaremye,
abakomeze bavuge ngo Imana yagiriye neza mama Queen, Imana yakirije mama Queen, Imana yahaye mama Queen kwihangana, nanjye ndayizeye. Hanyuma nawe wambara imbaraga, hanyuma nawe ugira ibyiringiro. Njya mbabwira nti buri gituma umuntu apfa ni ukubura ibyiringiro by'ejo hazaza. Ubona wagonze urukuta, ubona nta nzira, ariko ndagira ngo mbabwire ngo umutima wihanganye, umutima wizeye, umutima ukomeye ukugeza kuri byinshi, ugucira inzira hatari inzira, ukomeza uturemangingo twawe tugakomera, ugukiza n'indwara. Burya abaganga counseling nyinshi bakora ni ukugira ngo bakurinde kwiheba, bagutere imbaraga zo kwihangana. Ijambo ry'Imana nta kindi twigisha, riza kudukomeza kugira ngo ridutere ibyiringiro by'ejo hazaza, twe kwiheba. Nshuti yanjye, iyo wihebye urapfa, iyo wihebye urananirwa, iyo wihebye uraremba, iyo wihebye uturemangingo two mu mubiri wawe dushinzwe kukurwanirira turaraba, natwe ducika intege. Buri ndwara yose ije ikaguhutaza, buri jambo ryose rije rikakwica, buri kigeragezo cyose kije kikaguhitana. Ariko iyo uri umuntu wihangana, ukagira ibyiringiro, ukavuga uti aho Imana yankuye, iby'Imana yankoreye, mbabwize ukuri, reka mbabwire, nta muntu udafite ikintu Imana yamukoreye kandi kiri special kigaragara. Nta handi uvuga uti iki ngiki ni Imana yagikoze, nta mbaraga z'umuntu, nta mbaraga zanjye. Buri muntu wese afite icyo Imana yamukoreye. Icyo rero nicyo ukwiye guhagararaho, ukavuga ngo Imana yankoreye kiriya, n'ibindi zabikora. Njye niko mbaho mu buzima bwanjye. Ndashima rero Uwiteka Imana, abakunzi bacu badukurikirana, abato n'abakuru, mbashimiye Imana ko yambereye Imana, ko yandinze kwiheba, ko yandinze gucogora, ko yampaye kwihangana, yaba ari no muri ubwo burwayi, no mu busharire bw'urupfu bwari bungose, yanyambitse imbaraga zo kwihangana no gukomeza abana, no gukomeza abantu bose barakomera. Njya mbabwira ko nta nzozi zari zihari za mama Queen zo guhagarara no kugenda, ntazo, kuko inkuru yari ukunca amaguru. Ariko nkahagarara ngahamya nti amaguru yanjye nta wayaca. Niba ataraciwe n'imodoka mu muhanda ngo aveho, nta wayaca. Inkuru zicicikana, abaganga bafata decision, imyanzuro bananirwa kuyumvikanaho, kugeza naho baje kuntegura baraye bari buncukuguru, marayika w'Imana akarara akora ibitangaza. Ariko byose byavaga ku kwihangana no kutiheba no kuwatura neza. Rero ntago zari imbaraga zanjye, zari imbaraga z'Imana nyir'ijuru n'isi. Niyo yanyambitse imbaraga, nawe kwambika imbaraga. Niyo yampaye kwihangana, nawe nkurikira iguhe kwihangana. Niyo yandinze ubwihebe, nawe nkurikira ikurinde ubwihebe muri icyo kigeragezo urimo icyo ari cyo cyose. Ikurinde kwiheba. Umutima wihebye nta muntu uwihanganira. Iyo uri umuntu uhora wihebye, uri umuntu uhora uganya, n'inshuti zigucikaho, n'abana wabyaye barananirwa kuko uba uhora ubaca intege, watura amagambo aca intege, ananiza, yihebesha, abantu bashobora kuguhunga. N'Imana ubwayo ntibikunda kuko ikorera mu muntu uri strong, utiheba, utananirwa, uhamya. Kandi iyo uri umuntu udacika intege, wihanganye, utiheba, watura ibyiza, kandi ibyiza birarema. Izi ndimi zacu zirarema. Icyo watura kenshi nicyo kikubaho. Ibyo watura ni ubuhanuzi kuri wowe. Iyo watuye ibibi bikubaho, iyo watuye ibyiza bikubaho.
muri byose byose mama Queen arashima Imana. Nshishijwe bugufi nshima Imana kandi nyibashimira kandi mbasaba kwizera Imana ibihe byanyu byose byo mu isi kugira ngo ubone amahoro yo mu isi kandi uzabone n'inyongera y'ijuru. Uwiteka Imana ndagushimye, reka nsoze nzamura ijwi ryanjye nkushima yuko wambereye Imana muri byose, icyubahiro kibi cyawe mu ijuru ryawe ryera. Bakunzi bacu munyemerere dushime Imana pe. Niba hari icyo Imana yagukoreye, niba hari icyo wibutse wumvise ubuhamya bwa mama Queen, nyemerera dufatanye gushima Imana dusoza. Murakoze. Data Uwiteka Imana ndagushima ndaguhimbaza, shyize hejuru izina ryawe kuko wambereye Imana nkakubona gitare gikomeye. Igihe kimwe wabwiye umugaragu we Mose uramubwira ngo ntiwambona maso ku maso ngubeho, ngo ariko nzanyuza kugira neza kwanjye imbere y'amaso yawe, ngo ubwo nibwo uzahera kumbone. Uwiteka nanjye ndagushimye ko nabonye kugira neza kwawe, mfatanyije n'abagushima kugira ngo tugushyire hejuru kuko uri Imana iriho, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Imana nyir'ijuru n'isi, uri Imana nyir'imbaraga, uri Imana nabonye mu rugendo rutoroshye rwo mu isi. Icyubahiro ndakikugarire cyose papa, ndagushimye ndagushimye imbere y'abakomeye n'aboroheje n'abazanyumva n'abazankurikirana. Data icyubahiro ndakigushubije papa, isi yose nigushime, abakomeye nibagushime, aboroheje nibagushime kandi bace bugufi munsi y'ukuboko kwawe kwera. Ni mu izina rya Yesu Kristo nshimye nizeye, amen, amen, shalom.